sana desorganisation yewe abantu bavuze amatike nta matike hari itike ya 5 abayigize igihumbi igihumbi bayigize iyi ni desorganisation ko mu bari kugurisha amatike mu muji mu biryogo he tukaza tufita amatike twinjira organisation ko mu bari kugurisha amatike mu muji mu biryogo he tukaza tufita amatike twinjira Imyaka irashize ari 16 kwinjira kuri stade bikiri ikibazo ari amatike abafana barekranye 2004 uyu munsi 2020 n'ubundi kuri stade usanga benshi bareklama amatike n'uburyo bwo kwinjira kuri stade tubahaye ikaze kuri uyu wa gatandatu n'undi munsi mwiza tugirewe amahirwe kuba tugihumeka umwuka w'abazima twe turakomeje ni kickoff tugeze kuri episode ya 40 nkuko rero mwabikurikiye ku mbuga nkoranyambaga za RBA kuri uyu wa gatandatu tugiye kugaruka ku mateka ya 2004 ekipe ya APR ya indi yasezereza Mareke ariko bisabye kuza i Kigali niki yifashishije niki yakoze nize mbaraga by'abasabye ni gute bateguye uwo mukino nicyo tugiye kugarukaho kuri uyu wa gatandatu tubahaye ikaze no wa gatandatu muza kubana nange Rigoga Ruth ndetse na Kaishema Titi Tien niwe tubana kuri wa gatandatu wabibonye ko 2004 nkuko bivugaga uriya n'umukino agomba guhuza ikipe ya Apens n'ikipe ya Lyon Sport icyo gihe byari hari ku munsi wa 15 wa shampiyona urugamba rukomeye ariko icyo gihe byaje kurangira rero ikipe ya APR itwa gikomeye icyo gihe n'ikipe ya Lyon Sport irimo bakinnyi nka ba Masudi iyo APR FC niyo tugiye kuganiraho kubera ko abantu bakurikira inyuma bajya bavuga wenda ngo class runaka wenda class 9-2 kuri za Manchester bakavuga Manchester United bakavuga za El Galactico za Real Madrid sinzi izina nyaryo za Arsenal ya sinzi izina ya Invincible sinzi izina nyaryo umuntu yari ariko APR 2-3-4 bishobora kuba nta indi APR irabo kuri uyu munsi kuri iki gitondo cya tariki ya 16 kwezi kwa gatanu kugira ngo tuze gusubira mu mateka abatayazi abayumva n'abari bakiri bato n'abari bataravuka kugira ngo baze kuyasobanukirwa muri studio ya mbere turi kumwe n'umutoza Nshimiyimana Eric coach tuguhaye ikaze yego murakoze cyane maze kuba umusango yego ikirenze kuri ibyo rekana nabikubwirire hano ngiye nkunda gushima umuntu tukiri kumwe ngushimira kuri flexible aho umuntu agushakiye arakubona yego iyo bishoboka ugomba kubikora kuko ntabwo wakwanga kuza kuvuga ibintu uzi umuntu wumva ko agukeneyeho information kandi nawe uzifite ukazimana mbaza ko ntabwo byaba ari byiza ariko uzizi wumva ko kuko uyu mpamagara ukambwira nshaka ko tuganira kuri ibi nanjye mbitekereza nkumva ko birakenewe kandi bifite akamaro ngomba kukwemereza turagushimiye cyane uyu munsi n'umutoza w'ikipe ya AS Kigali mukuru 2004 ubwo ekipe ya APR sezeraga Zamalek yari umutoza wungirije yari yungirije nyakwigendera Ntagwabira Jean Marie muri studio ya kabiri turi kumwe n'umwe mubogeje uwo mukino tuguhaye ikaze mu rugo nanone Marcel murakoze cyane ndabashimiye niyo mpamvu twagushyize no muri studio ya kabiri mwafungiraje ku ruhande tuyizera tudashidikanya ko meze neza ndaho meze neza weekend iragenda neza hanyuma kandi uyu munsi kugira ngo ikiganiro cyacu kize kurushaho kugenda neza usibye wari umutoza wungirije Nshimiyimana Eric turi kumwe kandi na bamwe mu bakinnyi bari mu ikipe ya APR icyo gihe reka duhere kuri Skype turi kumwe na Sibo Abdul twongeye kuguha ikaze murakoze cyane nanjye ndabashuhuje mwese abanyamakuru ndasuhuza coach Eric n'abanyarwanda bose rusange n'abakunzi b'umupira komedi yawe ugira amahoro urakoze cyane twe twishimiye kuza kubana nawe muri iki kiganiro kugira ngo dusangize amateka ya APR ya 2004
Ni byiza nanjye byanshimishije ni ikipe twagiriyemo ibihe byiza donc ni ikintu cyiza kugira ngo umuntu agaruke ku mateka yawe murakoze urakoze cyane hanyuma kandi ku murongo wa telefone turi kumwe na Aime Ndizeye aka Ndanda wari umuzamu w'ikipe ya APR nago uyu mukino yawukinnye kuko mbere yaho ku mukino tuzogarukaho na Anseba banasezere bayitsinze ibitego byinshi yari yabonyemo ikarita y'umutuku tuguhaye ikaze yego mbanje turasuhuza kuriza umunsi mwiza nkaba nishimiye kuba gufasha akanya ko kumamagana bagize muri APR tuguhaye ikaze kuko yari ibaye imyaka myinshi twizere ko naramutse neza kuko turaganira uri mu gihugu cya Ethiopia yego n'umwe ndi mu gihugu cya Ethiopia ayashyize n'imyaka myinshi agera no mu Rwanda ashyize n'imyaka igera iri kuri imyaka irindwi so umva mfite ibyishimo nongeye kuganira urakoze cyane tuguhaye ikaze turaza kubana rero na Aime Ndizeye aka Ndanda aho twari twanifuje ko tuza kubana na Olivier Karekezi nibiza kudukundira buriya nawe turaza kubana nawe ko kugeza isa ntabwo turamubona twari kubana none na Jimmy Mulisa ariko Jimmy Mulisa yatwiseguyeho yarwaje umwana byabaye ngombwa ko tutamubona tubahaye ikaze rero muri iki kiganiro aho namwe tuza kuganira ku mbuga nkoranyambaga za RBA muri iyi kickoff yo kuri uyu wa gatandatu aho tugeze kuri episode ya 40 ariko mbere ko tujya kure reka tubanze duhere mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Musanze ikipe ya Musanze Football Club ku munsi w'ejo bundi nibwo batandukanye n'umutoza wabo mukuru bamushinja ko imyitwarire ariko yo yatumye bahitamo gutandukana nawe hanyuma kandi abakinnyi nabo biba ngombwa ko bahagarika amasezerano nabo bitewe na COVID-19 ariko abakinnyi bemererwa guhabwa 40% y'umushahara wabo Emmanuel uri mu majyaruguru y'u Rwanda yaduteguriye inkuru kuri ekipe ya Musanze Ikipe ya Musanze FC yamaze gutandukana n'umutoza wayo mukuru umunyamisiri Adel Ahmed Ibrahim. Mu kiganiro yagiranye na televiziyo y'u Rwanda, perezida wa Musanze FC Bwana Tuyishimire Placide yahamije iby'aya makuru. Umutoza ni umutoza mwiza pe, azi gutoza ariko comportement ze ngirango nizo zatugoye, ngirango uretse ko twakoze n'inama tugatandukana, yaje turi mu bihe bitumeze nabi, ariko twateganyaga tugomba gukora inama tukajya bituganiraho kuko hari imyitwarire tubona itaragenze neza umugabo twaraganiriye covid igitangira tuganira uburyo tugomba gushaka uburyo duhindura ubuzima bitewe n'uko amikoro yari amaze kuba makeya ariko umugabo ntiyabyumva kugira ngo abyumveho ugasanga ari no kugandisha abakinnyi kugira ngo bakomeze babe umwuka mubi mu bandi kugira ngo babone uburyo babona umushahara wabo kandi bitarashobokaga icyo gihe bitewe n'uko umuterankunga mukorera w'akarere kari karahagaritse inkunga y'abatiraga Musanze FC ngira ngo uko atumvisha ibyo bintu byose nicyo cyagumye kujya kizamura umwuka mubi bituma birangiza umutoza dutandukanye ntacyo bikuraho kuko umushahara azawubona urebye arwanaga no kubona umushahara we azahembwa ukwezi kwe kwa kane ukwezi kwe kwa gatanu ukwezi kwe kwa gatandatu ahasigaye agenda mu ntoki dusigara amahoro ariko kugumya kudutesha umutwe ntabwo twakuba kandi dufite umuntu udutesha umutwe nk'uko hagati aho mu biganiro ubuyobozi bw'ikipe bumaze iminsi bugirana n'abakinnyi bayo byavuyemo ko bahabwa 40% by'umushahara wabo kugeza igihe cya shampiyona cyari giteganijwe kurangira mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka wa 2020 perezida w'ikipe ya Musanze FC Bwana Tuyishimire Placide arakomeza atubwira iby'ubwumvikane dore ko hari harabayeho guhagarika imishahara y'aba bakinnyi kubera guhangana n'ibihe bya coronavirus abakinnyi twumvikanye ariko ngira ngo abakinnyi n'ubundi duhora tubatekereza uretse n'ubu ngubu no kuva korona yaza twarabatekerezaga ko hari icyo tugomba kubamara kuko batunzwe n'uyu mupira niho bahahiraga ngira ngo twabiganiye uretse ko ibiganiro byafashe iminsi bitindaho ariko covid yagiye yatwatatse twarabahembye nta kibazo twari dufite na buri kibazo cyose yaba rukiritoma yaba umusahara
byose nta kibazo twari dufitanye ngira ngo covid yaje tumanje kwembe kwezi kwa gatatu twara kubahembye uku kwezi kwa kane rero niko kwari ikibazo ubwo twagombye kuganira n'inzego zibireba iyi minsi roshize ukwezi kwa gatanu kugera ngira ngo ni iminsi 10 twarimo tuganira se twabamara iki kugira ngo nabo bakomeze ubuzima ubwo ro birangira twemeje ko nta mikoro hari akarere ntikari kwinjiza niwo muterankunga mukuru kandi bagenda baduha amafaranga mu byiciro mu byiciro ubwo rero ngombwa ko tubaha 40% kugira ngo nabo babashe kuba babaho muri iyi minsi batari gukora akazi kabo. Shampiyona ihagaze ikipe ya Musanze FC iri ku mwanya wa 12 ifite amanota 27 ku mikino 24 yari imaze gukina. Uwimana Emmanuel, televiziyo y'u Rwanda. Urakoze cyane Emmanuel kuri iyo nkuru ikipe ya Musanze ubwo abakinnyi ku mushahara wabo baraza kwakira 40%. Reka twinjire ku ngingo yacu y'uyu munsi mu gice cya replay kuri uyu wa gatandatu aho tugiye kuganira kuri APR ya 2004. Coach, umukanya tutaratangira ikiganiro nibwo Kashema kugira gati tujya tuvuga ngo umwaka uyu nguyu nkuko umuntu yashaka kuvuga ati class yanjye twarangizanyije muri secondaire hanyuma akagaruka atabo twiganye tugasozanya kaminuza APR yanyu kuko yego 2004 wabaye umutoza wungirije ariko wabaye umutoza wungirije uvuyemo nk'umukinnyi. Uyu munsi twe twifuje kugaruka inyuma ngo turebe APR yo kuva nibura 2002 kugera 2004 kuko twaje kura dusanga ni APR yashyizeho yakanze ama equipe abari mu karere kugera no mu bihugu by'abarabu. Iyi equipe wayisobanura gute? Yego nkuko bivuze ubundi muri football ni conflit de génération. Nibura ahantu hose iyo conflit bahuza umve ba Maradona na ba Messi bose ariko ni byiza ko ibaho iyo conflit kuko nkuko bivuze yo generation yo kuva muri 2002 ni naho urebye 70% abakinaga muri APR nibo bakinaga no muri équipe nationale niho twanabonye na qualification ya kubi ya kane hariho ibintu byari bitangiye kwirepeta intsinzi murabika ko muri 2002 niba nibuka neza twakinye demi finale ya confederation Julius Berger niwe yadutsinze 2003 urumva ko twari twageze kure twari tugiye gukina finale nibaza ko yari ekipe hari harimo consistance y'abakinnyi nabo bazanaga basanga groupe imwe imaze igihe abandi bakaza bongera imbaraga nkuko bivuze iyo conflit igomba kubaho kuko ni nayo APR igenda ikomera kuko umuntu nta aza afite aho yirefera avuga ko ngomba gukora ibyo abo abakinye muri 2003 ibyo bakoze 2004 ibyo uko batsinze amareke nanjye ngomba kujya hejuru yaho bituma bakoresha imbaraga nibaza ko ari byiza ariko ntabwo ushobora kuvuga ngo yari nziza ariko nayo yihari ubu igomba gukora ibintu byiza ku buryo nayo yaza hejuru yabiri ariko buri muntu iyo generation igomba gukora ibintu byiza biri hejuru kugira nayo izavugwe. Iyi ni uyu mukino abantu bari kureba ni umukino w'ikipe ya APR FC ndetse na Zamalek mu mwaka 2002 icyo gihe koshwe mwagiye mu Misiri bitatu ku busa mugarutse mwihagararaho ubanza no kunganya ubusa ku busa byari nk'intsinzi. Yego icyo gihe twari twakina na Alali Zamalek Zamalek ni cyo ikipe twari nsa tuzagura ko mukanya ya ariko yo badutsinze ari twa iyo match uvuga tutsinda Zamalek iyo wabo badutsinze bitatu bibiri ingi twabanje 2002 anga ni 2002 bwo muri CAF Champions League match badutsinza bitandatu ari mu kagaruka hano ikabusa kubusa match yaratugoye cyane match yatugoye nibuka nanjye nari ngikintu cyo gihe nibuka neza ko hari umukinnyi twa dufite yitwa Kapinga bamukinye muri Ajax buriya kera hari ibintu imyumvire yari ikiri hasi cyane nibuka twose tubiganira na Didier ko nawe yarakinye yego Kapinga yari yafishije umwana barabimuhisha kubimubwira turajyana nawe tugerayo akina ariko nawe imbere yuko tujya gukina yaratangiye kumenya ayo makuru ku buryo badutsinze ibitego nka 4 mu minota tugitanga ubona ko adahari pe nibaza ko iyo match sinjya nibagirwa twari twumwe n'umuyobozi kuburyo na Fred Missionnaire baduhaye kuko umutoza bawe wadutije umutoza Ratumi
nawe twahuye muri vestiaire ararira batangiye kutwataka bavuga ngo ko turimo kumutsindisha tubishaka ngo hari abantu batamushaka au fait ariko ntabwo byari byo ni match yatugoye cyane ikindi cya kabiri nicyo ya periode hariho ibintu byinshi habaho za detail nyinshi nibuka badushize ku muri hotel imwe hafi y'ikibuga cy'indege hari yashushye cyane ariko badufungiranaga ahantu harimo za climatise nicyo cyagiye bavuga ko bashiragamo ibintu nanjye nibuka ko iyo winjiraga mu cyumba kwa kundi ubundi sinzi uvuye muri entraînement wahita gusinzuka uvuka ukubyukumva ko unaniwe cyane kuvuye twagiye no muri match umva kabisa ko umva udafite ufite amavunane umva utameze neza niyo match tuyikira mu gice cya kabiri urebye ibitego wadutse mu cya kabiri nibaza ko ari igitego kimwe niyo twatangiye kugira imbaraga dutangira gukina ariko bamaze kudutsinda ibitego byinshi nibaza ko ari experience twahuye nayo nibyo bibazo byose twagiye duhura nabyo n'ingendo urazi ko kera habaga w'indege imwe twari twagiyeho kare twagiyeho niba ari kwa kabiri twagomba kujyaho kwa kabiri tukagaruka kandi wundi wa kabiri urumva iyo minsi yose twakoze entraînement baratwitegura cyane natwe njye avuga ariyo detanyishe kuko ubuzima twabagaho bakagushira muri hotel ya Etoile enye hari igihe ukasanga ari buffet ibyo kurya abakinnyi bakarya hari igihe wasangaga mu minsi itatu n'umukinnyi kwirukanka ubona ko atameze neza nabyo byazananiye n'ibindi bibazo bazana mu bakinnyi nicyo cyagiye wasanga amakipe yo mu bara batsinda amakipe ibitego byinshi nibaza ko hariho detail nyinshi zatuma amutsindwa ibitego uyu ni umukino we wabanje wa Zamalek icyo gihe turakeye mwaka wa 2002 kugira ngo tubone tumenye intangiriro ya generation 2003-2004 aha mwari muri mu gihugu cya Eritrea coach mwaje gutsindwa na Hintsa Hintsa yatwaye igikombe cya shampiyona muri Eritrea mutsindwa igitego kimwe ku busa nubwo i Kigali navuga ko mwaje hano kwisubiraho muza gutsinda ibitego muza kwatsindira ibitego bine ku busa iyi generation tutacyavuga tumutaye cyayubaka kugira ngo tuze kwinjira neza mu mukino gutsindwa na Eritrea icyo gihe zahiza wagadi kubazitaga hano ibyo bya mwabi byakiriye mute byabimeze gute muri squad yanyu squad igiye gukora amateka mu myaka ibiri igiye gukurikiraho ya gutsindwa buriya urabizi ko hari igihe ikipe guterwa ni nk'uko wavuga ko natwe twatsinze Zamalek hari igihe wowe usuzugura ikipe abaho gusuzugura nk'iyo kipe yo muri Eritrea twari twese tubabona ko ni ikipe tugomba kuyitsinda ikindi cya kabiri icyo gihe muri Eritrea nibuka abakinnyi twavuyeyo benshi barwaye ni muri altitude mu kibuga abakinnyi barirukanka ukabona umuntu azanye amaraso mazuru ko Eritrea ni hejuru cyane wakwinjira mu kibuga wirukanka ukumvura warakoraga kugeza aho ukorana n'amaraso ni twari bwa bimenyera ibyo yo primari byaratugora cyane gukina muri Eritrea no muri Ethiopia muri Ethiopia buriya biratugora cyane hari igihe urumuka ukagenda ubu babimenyereye ariko niyo ekipe ya Eritrea yari ikomeye usibye ko bye baprofitaga niyo klima yabo bashobora gukora 0-0 cyangwa gutsinda igitego kimwe au fait yari kujera match ariko ubu ntitwari tuzi ko na match retour badashobora kudutsinda mbere yuko tujya kuri Marcel nk'uko ari umunyamakuru muri icyo gihe reka tubanze tujye ku murongo wa telefone gato niba tukiri kumwe na Ndanda bambwiye ko mu kanya gato baza kumuduha kuko ndagira ngo nabo yatubwire kuba uri umuzamu mukajya kubona ukabona ikipe yinjijwe ibitego bigera kuri bitandatu ubwo naza kuboneka baraza kutubwira tumuvugishe reka nigire kuri Marcel Rutagarama Marcel wari umunyamakuru icyo gihe w'imikino nubwo muri iyi minsi urahari uri umunyamakuru ariko ntitukubona cyane mu mikino turaza no kubwira n'abantu bari kwibaza icyo kibazo icyo gihe kipe ivuye mu Misiri itsinzwe ibitego bitandatu i Kigali nk'umunyamakuru kogeza match nk'iyo ngiye umenya mwari mwiteze ko no mu biganiro byanyu umenya mwari cagamo kavuga muti ni hahandi turaza kurya ibireze bitandatu cyane ko n'ibiganiro byanyu byari bike byari kuwa mbere no kuwa gatandatu niba nibuka neza 2002 ikipe itsinzwe bitandatu ku busa mwayakiriye mute mwagiye kuyakira byo nyine icyo gihe ukuntu coach abisobanuye neza hariho ikintu gisa naho cya wavuga ngo ni gitutu cyo nyine cy'abafana abafana babanza bakanyura bakaku Baba ariko iriya kipe umupira mugiye kuvunika mujya kuwogeza umurumva hari ikintu mushobora kuramura noneho hakabamo n'ikindi kintu cy'uko rimwe na rimwe wenda
murabizi ni ibintu byamye bibaho ko abanyamakuru iteka bahora hari amakipe bahora babasosia nabo nayo wa ukibaza wa mugandi wagera wagenda wagera mu buriro karyama wasinzira ukavuga utariko ubikipe atsinzwe bitandatu haryo ejo ndajya ku kwicara kuri Stade Amahoro nze guhera he ndabanza kuri ndaza kuvuga ku uyu mukino ndawuragura gute kuko hari ikintu twagiraga mbere na mbere ngo tukaganira nibuka ko kenshi nabaga ndi kumwe na mugenzi wanjye Yves Bucyana wagizaga mu Giswahili ubu ngo bakorera BBC arahari nabo byari kuba byiza za kuba arahanga wenda twari kuwenda ntibyabaje kukunda ariko byonyine abafana babazaga kuguca intege nawe ubwawe ku buryo kugira ngo uzajye kuzamura ijwi niyo wabona umukinnyi yazamukanye umupira kugira ngo byonyine mufashe ufashe umuturage uriyo ngiyo za Kayonza uriyo ngiyo za Ngorore rero kugira ngo byibuze umufashe kumuha ambiance y'umupira byabaga ubwabyo biguciinte byagucine babafana babaga babaje kuguca intege mbere na mbere ariko kubera ko urabizi akazi urimo ni radio ugomba icyugamije no gutanga amakuru no kubwira abanyarwanda ibirimo kubera kuri Stade Amahoro nubwo byaba atari na byiza nubwo nawe ku mutima waba ufite akantu k'agahinda icyo gihe nuko byabaga bimeze ariko ubundi ntago navuga ntibyabaga byoroshye no kuvuga ngo ni ukuvuga ngo urategereza nigira nugira n'amahirwe ikipe y'iwanyu ize kubona amagatego kamwe ako konyine ukuririreho uze kukogeza byibuze tahe vuga uti hari igitego nogeje cyatsinzwe n'umukinnyi y'unguyu nzi nizeye nzi ukunakina ariko nibura semwe nk'abanyamakuru mwari mufite icyizere cyo ari cyo bakora ibiganiro namwe bya byose muri cyo gihe mwavugaga ikipe rubundi nta kiza kurokora Kigali yarakubiswe ibitego bitandatu kuko ngo maze gufata andi makipe muhita za wagadi namwe mugize wagadi byari bikomeye no kumva ikipe z'abarabu ibyo coach yavugaga ikipe z'abarabu zari zarifatiye zo munsi y'ubutayu bwa Sahara yatsindwaga ari ikipe zo ko mutavuga ikipe zo muri Afrika y'amajyepfo zatsindwaga ukajya kubona ukabona yatsinzwe nk'umunani yatsinzwe icyenda yatsinzwe byinshi cyane nta apeli ntabwo ari ya mbere ntabwo twumvaga ko ari nayo ya nyuma kuko twumvaga nko ko amakipe yo mu Misiri byonyine ubwabyo ukavuga uti ahangaha bikeneye byibuze icyo bashobora gukora nicyo bita kuri mita ledega nicyo kintu cyashobokaga bavuga guti tugiye kogeza match ariko ntacyo tujyanye ariko hari gihe twagendaga tujya kogeza bene izo match hari ikipe hari liste warebaga wayireba ukavuga uti aha dushobora kugira icyo twaramuramo ngira ngo kiriya gihe muri iriya generation bari batakirwaga n'umuntu witwa Sirengo umukinnyi witwa Sirengo ngira ngo izina rye murarizi ubwo Mike Sirengo yari umukinnyi ufite ukwihuta cyane imbere y'izamu ariko ukavuga uti se biraza kugenda gute yego ni umwe yavuye iriya baramuzi ariko se kuko aya makipe makuru ikintu nabonye akoresha cyane ngira ngo hari n'umu France wigeze kubiduhugura turi muri Côte d'Ivoire ariko uri umunyamakuru ugiye kogeza match hanze ikintu cya mbere ugomba kumenya ariko kimwe n'abatoza na coach Eric Arabizi ni ukubanza kumenya ngo muri ikipe tugiye guhura nayo ninde ukomeye ni nimero we kangahe yambara nimero kangahe iwabatsinda ibitego bingahe baje gukina bimeze ahagaze gute ni nayo mpamvu hamenyekana amakuru y'ubu mukinnyi wabatazanye babitubwiraga ku kibuga cy'indege bati marerezuma turaje ariko tuje twabuze umukinnyi wacu umeze gutya na gutya wari kudufasha ayo makuru ako kantu kabura kantu se urakanitse ni ukuvuga ngo wajyaga kogeza iyo match rimwe na rimwe moralu yifite ejo ukaba nta kundi nta ntibimeze neza wagira amahirwe igitego cyajyamo ukacyogeza nka kibona umwe wa mugani niba ariko nabivuga babambwiye ko ku murongo wa telefone kuva mu gihugu cya Ethiopie yamaze kuboneka Aime Ndizeye aka Ndanda Ndanda ibitego bitandatu umuzamu kubitsindwa icyo gihe byaga bimeze bite batubwiye ko ku murongo wa telefone batubwiye ko ndandavuyeho turazakongera kumwakira ko ndagira ngo tuve kuri iyi match nawe tumuganirije ariko reka tugaruke kuri Sibo Abdul nimba kuri Skype ahari icyo gihe
Yego Eric Nshimimana yari akiri umukinnyi ataraba umutoza ariko se sibo mutsinzwe ibitego bitandatu mu gihugu cya Misiri urugendo kugaruka I Kigali yari indege nayo iza rimwe mu cyumweru muje kwitegura umukino wo kwishyura murabizi ko abafana banyu muje amakuru bayafite kare bitandatu ku busa ubwo buzima bwari bumeze bute Bon, en fait, j'ai eu un peu de temps. Nkuko Eric yagiye bigarukaho nkuko Marcel nawe yagiye bigarukaho hari ibintu byinshi burya bishobora gutuma ikitsinda cyangwa igatsinda ni mu rwego for example nibyo Eric yavuze iyo umukinnyi agiye gukina mu mutwe atameze neza urumva ko deja umukinnyi ku giti cyaba yamaze gutsinda n'ikipe yamaze gutsinda niyo mpamvu akenshi bisaba ko yuko umukino wa biba byiza ko wenda umukinnyi umuntu abasha kuba yateguwe mu mutwe cyangwa bikamenyekana ko abantu bose bameze neza niho handi hava kuganira hagati ya staff technique hagati y'abayobozi y'abakinnyi kugira ngo habeho kugira ngo buri muntu wese yiteguye umukino naho nkuko sere kuze bako utegura umukino nyine menya adverse na ukamenya abahagaze arwaye kugira ngo ubashe uko uribuze kwitwa naho gutsindwa bo mu mupira rumva kintu kose kirashoboka mushobora gutsinda cyangwa mugatsindwa ariko kugira ngo niyo mwasi icyangombwa ni ukudatakaza icyizere kuko ikipe burya niyo kuba yagutsinze bitandatu sirtu ko iba yanatsinze iwabo birashoboka ko nawe ushobora kuba uramutse icyizere ushobora kuba nawe wabitsinze ndetse ukanabirenga urumva imace ntaki ntabwo nashaka gukora komantere nyinshi kuri imace ariko sange ndumva ari urakoze cyane na turaza kongera kwakira ariko uraza kudufasha kunyeganyega biri gutuma ishusho tutakubona neza ndetse n'amajwi nasohoke neza uza kudufasha ugume hamwe turakomeza tuganire hanyuma mbere yuko twinjira noneho muri wa mwaka benshi bategereje gusa ko mbere y'umwaka tubanza twumva Eric mbere yuko tujya kuhinjira turacyategereje no kuza kwakira Ndanda ku murongo wa telefone kuko ntago yari yaboneka ni ikoranabuhanga namwe murabizi ni kire n'ahantu hari ariko ayo naza kuboneka turaza kuganira nawe gusa reka tubanze tujye kuri nyakwigendera wari umutoza mukuru wari umutoza kipe ya APR Jamari ntagwabira bamaze gutsindwa n'ikipe ya Hansa Gitego kimwe ku busa icyo yaganirije itangazamakuru Donc tu es optimiste. Et toi Eric, tu es optimiste que vous allez éliminer cette équipe au match retour. Est-ce que vous avez vu les qualités et les défauts de cette équipe? Bon, 100 fois on dit des balles, c'est là où j'ai l'autre côté faible, ils ne sont pas forts dans le bas aérien. J'espère que, comme nous avons de nouveaux joueurs, et nous-mêmes on n'a pas bien assimilé déjà ce qu'on nous a enseigné, j'espère que par la suite on va devoir se comporter mieux par rapport aux autres.
Garuka kuri nyakwigendera Jean Marie Ntagwabira aba ni bamwe mu bakinnyi bamaze gutsindwa na y'ikintu muri resera mu modoka sinde mwavuga kuri stade ko juti ikintu intsi dutindishye ba ntago bari bakomeye mu mipira mu kirere ariko uburyo mwakitse intege rwanza gutsindwa na y'ikipe muri resera byayo kinige kuko mwese muzana ikigo bita mukosera amakosa bine kubusa ubuzima buhita bongera bata eh kirage kandi twari dukuze ni ikintu wabonaga mu kintu ukuntu meze ukaitu wifatira ibyemezo ukavuga ikipe iroroshye ndayitsinda cyangwa ko ikipe ikomeye ukavuga ikipe naho twagira gute ntabwo twayitsinda urumva ko aho buri muntu yarazi imbaraga ze n'izundi n'izikipe uko zingana hari ikintu nasabye ko twasubiraho gato nshaka kubabwira uko tugenda dukura tutangiye kubimenya buri abarabu naho badutsindaga ibitego byinshi barabimeritaga bo bari bazi gutegura umukino iriya periode bo mbere yuko dukina nabo bo boherezaga umuntu icyumweru advance part akaza ku buryo twakina nabo twese batuzi ariko twe twagira aho kina nabo utazi n'umukinnyi n'umwe urazi ko naza internet ntabwo zabagaho naba Marcel bivuga kubibona byari bigoye urumva nk'uko yabivuze kuri aeroport niwe yadushakiraga amakuru ari byazaga akatubwira kubera yagiye kuri antrenement gushakisha amakuru ngo kanaka nimero 10 utamuzi akaza akabwira ko cyakabitubyira urumva ko byabigo kuburyo icyo gihe mu mvuko none tukotwa urazi ko mu entraîneur w'abagolkeeper twamusigaga ofete twa ni nkuko twagendaga gusa tutiteguye neza kuburyo byanashobora kuba gutsinda nizo match za Eritrea zose nuko twagenda uka wokishakira information muri match muri 10 minutes peut-être ko kubera amateka uzi Eritrea ukagenda no mu kintu ari concentré wagerayo boba bawuteguye nta mukino umwuzi bagahita bagutsinda wagaruka ku mukino match kabirarangira bivuze ngo kuri icyo gihe mwari rushuti cyane na ba Marseille hari ikintu ubundi abara n'abanyarwanda b'icyo gihe byonyine ubwabyo bari batarumva ko ikipe gutsindwa ibitego bitandatu ari gitangaza urabona izi championnat z'Iburayi zije nta zijije ubundi mwibuke mbere bari batarumva uburyo ikipe ishobora gutsindwa niyo yatsindwa baravugaga bati ugenekereje yagombye gutsindwa bitatu ku busa byabaye byinshi ariko bitandatu bakumva ntibabyumva ariko ubungubu dusigaye tubona ikipe z'Iburayi zitsindwa ibitego umunani zigatsindwa bingahe nta shampiyona bitarabaho ni ukuvuga ngo icyo gihe byonyine kugira ngo umunyarwanda azabyumve ukuntu ikipe yatsinzwe bitandatu arakandikanwa uko Cheri kavuze inaha abatoza n'abayobozi b'amakipe bari bataramenya gukora icyo kohereza intumwa mbere ngo zijye gukambikayo zimenye zishaka amakuru kuri iyo ikipe nibuka ko twebwe mu kogeza kwacu ikintu twakoraga cya mbere tukigera iyo twabaga twagize amahirwe twaherekeza ikipe ni ukugenda ugashaka hari hakibaho ibintu byo gucuruza ibinyamakuru ku muhanda ukagenda ukigera muri hoteli ukajya ku muhanda kuri kaburimbo ugashaka ahantu abana bacuruza ibinyamakuru ugasoma kuri page ya sport ugashaka kureba niba banditse kuri iyo match wagira amahirwe ugasanga wenda bayanditseho bati hari match ejo ikomeye ejo aha na ndavuga nko muri Afurika y'Iburengerazuba niho bikunze kuba ugasoma ukareba abo bakeka bazabanzamo icyo kintu ukabura gifite ukaza wenda ukakiganiriza abakinnyi ukakiganiriza umutoza ukakiganiriza kapiteni uti mwitone ikinyamakuru ukakizana ukaba wakibaha nabo bakagicishamo ijisho niyo mayeri twakoreshaga akenshi ariko aperi ikintu cyanayigobokaga yo muri kiriya gihe nibuka ko yagiraga ubuyobozi bwari muri combative bwari indwanyi ahantu hose mbere yo kujya mu kibuga hari ikintu wabaga yabayoboye wese yagomba kubabwira ngo mumenye ko aperi idatsindwa bari bagifite ya aperi ya yindi nka yindi ya nyuma ya 94 yari yabanje kugira Jean Marie ya ba Rudifu kugira ngo abayibonye bo barayizi yari ikipe y'ishyaka ku buryo ikintu cyo guhaguruka mbere yo kurira indege wabaga bayoboye niyo yabaga atari umusirikare yarababwiraga ati mumenye ikipe mugiye guhagararira iyo ari akabanza akababika icyo kintu bakakigendana ku mutima abari bakuru nka ba Eric bafite mu mutwe wafungutse na ba kapiteni Didier Bizimana na Bwungo na ba Mulisa bakaba barimo barumviraho ku buryo mu na ngombwa kubona ahagaze agatukana na mugenzi we ariko atari ugutukana nyagutukana ari ukumubwira ngo we kubera ahanye
ariko arimo arabona umwana nka Mulisa nka Jimmy Mulisa wakinaga ubona wenda ntacyo byitayeho akenshi bakundaga kumunenga abafana ngo akina n'ubonebwe we na Olivier ngo n'abana baracyafite n'amashereka mu maso biragaragara kandi koko niko byari bimeze ugeranyije n'abakuru babo ugasanga yakwica nk'umupira Eric yamutombokana rimwe na rimwe ugasanga nabyo ntibikuru umwe umwuka mwiza ariko icyo cyagaragaraga cyane mu nk'ijisho ry'umunyamakuru gye icyo gihe twogezaga iyo mipira nuko hari harimo twari tukiri inyuma cyane mu bintu bimwe na bimwe ubu mupira ngira ngo nta kipe yasohoka mu Rwanda hatari abantu bamaze ibyo icyumweru byibuze aho bazajya gukina hatari abantu bamaze kumenya kapiteni w'iyo ikipe kubera icyo ari kapiteni hatari umuntu w'inararibonye wamaze kumenya ngo umwataka wa ubukomeye mpweforuye ni ibintu utuntu nk'utwo ariko icyo gihe twebwe na munsi y'ubutayu bwa Sahara nta bantu bari babizi rimwe na rimwe noneho niyo ndege coach Eric yavugaga yabaga ari imwe nabwo mukabanza kujya guca za Dubai mukagaruka ngira ngo n'ubu ngubu n'abanyapolitike bo baracyarwana nabyo kwibaza uburyo umuntu agiye kujya mu Misiri akajya guca i Dubai ibuka yewe hari match twigeze kujya gukina na kujya gukina Alexandria mu Misiri duca Dubai duca za Doha ibintu nk'ibyo ngibyo kwibaza umuntu agiye muri Afrika mu mugabane umwe ukajya guca mu wundi mugabane ngira ngo ibintu ubwabyo byo nyine wareba mwageragayo abakiri ubwabo bashize bana ni ukibaza ikipe yo yakwiteguye irabizi urugendo zacu ibyo byonyine ubwabyo irabizi kuzamara amasaha hafi 28 mu muhamu mu kirere barabizi ukuzaza umeze bakwiteguye noneho bagateka nibyo biryo byabo bagashyiramo n'insenge bafite kuntu bakakubwira bati miliyoni yo yina iwacu bagashyiramo bakarunda amayo mavuta menshi abakinnyi kubera nibwo twa tukibona amabife nibwo twa tukibona batubwira ngo urarya ugasubirayo mpaka waba utikontrole rimwe na rimwe babicishaga ibiryo muri make iyo nyine ubwabyo iki kintu ibaze umuntu wo muri 2023 icyo giye kubona ameza ateguye nk'ibiro nk'ikirometero aka rimwe hakaba ubugiye agahita yarura ikirundi cyarimwe kandi ugasigaje amasaha abiri ngo ajye mu kibuga byongera ubwabyo ubwo byasabaga umutoza uzi ubwenge ugomba kumukontrola byatangiye gucika aho APR itangiye gutorezwa n'abazungu nkeka ko aribo batangiye kubabwira bati ibiryo umuntu agomba kurya biba bigomba kungana gutya hari n'ababiburanaga ngo arumva adahaze ibyo ngibyo ariko reka two kubyinjiramo cyane sicyo cyatuzanye aha ngaha ariko urumva abarabu kubera gusirimuka cyane kuva murabizi amateka yabo bo bari babizi bakavuga bati aba banyafurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara baraza bashaka ibi reka tubibarundiremo ariko nyuma twaje kujya tugira n'amahirwe ntuza diaspora uko zagendaga zaguka tukajya tugira aho tugeze tugasanga hari abanyarwanda batwiteguye ku kibuga bo bakemera no mu Misiri hari ahantu byagezeho hakaba ubungubu ngira ngo yabaye n'umuntu mukuru hari umwana icyo gihe twamwitaga umwana witwa Karimu ngira ngo arazwi n'ubungubu banza akorayo ashobora akorayo business yakiraga niwe muntu wazakwakira abanyarwanda ku kibuga cy'indege ko Cheri Karamuzi ibyo byaje nyuma akaza akavuga ati twiyemeje ntimuze kurya ibiryo byaho turabatekera uyu munsi murarye wacu aha muri uyu mwaka ku mukino wa nyuma Kashema niho Julius ya ikipe ya Julius yaje guhurira na Etoile du Sahel umukino wa nyuma biza kurangira Julius inatsinze itsinzwe ibitego bitatu ku busa ndagira ngo twihute kugira ngo tuze gucunguza uburyo umwete twinjiye muri wa mwaka kuhita dusobanura abantu ko turi mu match ya Julius Berger yakinagamo n'ikipe ya Etoile du Sahel n'umukino wa nyuma umukino ubanza wabaye 2 ku busa muri Nigeria ariko bageze muri Tunisia biza kurangira ari ibitego bitatu ku busa reka turebe umukino tubibutsa ko 2023 ikipe ya APR yatomboye ikipe yitwa ES Kenya niyo mu gihugu cya Republika Demokarasi ya Congo umukino ubanza wabereye mu gihugu cya
Congo byabaye bibiri kimwe gusa APRF yaje kwihanangiriza ikipe itsinda ibitego umunani ku busa ari nabyo bitego byinshi ikipe yo mu Rwanda imaze gutsinda mu mikino nyafrika nyuma yaho ngaho ikipe ya APR rero imaze gusohoka ngaha yaje gukina Etoile du Congo iza gukurangira rero itsinze ikipe Etoile du Congo ibitego igitanyo cy'ibitego bitanu kuri kimwe APR imaze gusohoka ngaha rero kuri Etoile du Congo ngo turi mu mwaka w'2023 amaze gutsinda Etoile du Congo bagiye muri kimwe cy'akane bahoramo n'ikipe ya Asante Kotoko muri Ghana byabo bitego bibiri kuri kimwe mu gihe cyo ikigali APR yaje gutsinda igitego kimwe ku busa ubundi ikipe ya APR ibonye itike yo gukina kimwe cy'akabiri kirangiza baze gutsinda n'ikipe ya Jules Berge ikigali byabaye bibiri ku busa ariko muri Nigeria byabaye bitatu ku busa nuko ikipe yaje gusezerwa ya APR ahangana mwaka 2023 muri CAF Winners Cup hari muri CAF Winners Cup ubwo bari mu mwaka 2023 ahari naho turi gushakisha amakuru urabonye ibitangaza makuru byandika ngo APR ikoze amateka yo kugera mu mikino ya kimwe cya kabiri kirangiza ubwo Marcel araza no kutubwira ko nirwo itangaza makuru uburyo byari bihagaze ariko coach ubwo twageze muri APR ya 2023 wa mwaka 2023 2024 naho mwaje gukora amateka navuga ngo amateka inyuma gato yo gusezera ekipe ya Zamalek kuko niyo niho hane APR yavuzwe cyane nyuma yaho mwari mugeze muri CAF Winners Cup 2023 musezera ikipe ya Ashanti Kotoko muhita mwinjira mu mikino ya kimwe cya kabiri kirangiza mwahuriraga n'ikipe ya Julius hani Kigali mwatsindiwe na Jimmy Gatete ibitego byombi bibiri ku busa mugezeyo hari ya Julius batsinze ibitego bitatu ku busa icyo nashoboye kubona muri ibi bihe byanyu mwari beza cyane mu rugo mwa esprit yavagahe yo gutsinda cyane mu rugo yego kuko twari motive cyane kuko icyo giye mikino twakinaga abayobozi bose bakuru baza kutumotiva yewe na nyakuwa president wa republika kenshi yari yazaga kutuganiriza imbere y'umukino niho iryo shaka ryavaga kandi urebye yena kubira ko hari igihe nicyo kibazo dufite muri foto hari igihe tuzi ku bintu byikora ariko nibaza ko hari abakinnyi bari bamaze kumenya competition icyo ari cyo bamenyereye bazi icyo gukora ku buryo iyo watsindwa wumvaga ko utashobora kureba umuyobozi wawe mu maso gutya wumva ko ufite ikimwaro kuba utatsinze nibaza ko cyara dufashije cyane Marcel kivuga ngo Olivier nibuka ba Olivier badukuriyemo twebwe nibaza hari igihe na Olivier ashatse kureka umupira kubera pression y'abafana y'iki ariko kubera nawe yari afite entourage dufite esprit equipe dukundana tuzi icyo dushaka tumubonaho ubushobozi kuko iyo yari gura n'abandi n'indije indi groupe idafite kumubonamo ubwo bushobozi Olivier ari gutakara ariko twamugumye hafi turamusapote ko twabona ko Olivier ari umukinnyi mwiza pe ariko afite ntabwo ububa wujije byose ariko nyuma nawe yahise azamuka niwe yafashije APR muri ibyo byo urumva ko harimo ikintu cy'ubwumvikane buriya umupira w'amaguru hari ikintu abantu batajya bamenya ikindi ni generation z'ubu zitamenya ugomba kumenya imbaraga zawe warangiza ukamenya imbaraga za Thierry n'izawe iyo uzimenye ukamenya iyo maze kumenya imbaraga zawe na faiblesses zawe zose z'ikipe muhita mufashanya ariko kenshi usanga abakinnyi b'ubu we yizi wenyine ku giti cye ariko ntashake kumenya imbaraga zo bakinana aho ziri n'imbaraga nke zo bakinana aho ziri n'izi ikipe zose ukuntu mukina nkakuriya nago example nkakuriya mbere twakinaga APR twe tuzi ko mu mpira yo hejuru na ekipe ya iturusha ni imbaraga z'ikipe ku buryo wazanaga umukino wo hejuru tuvuga uyu turamutsinda natwe iyo tutawukinaga kenshi turushire hejuru ari igihe byatugoraga kuko twaravariaga iyo twateraga Olivier afite taye nziza aba Jimmy Mulisa abandi bose Jimmy Gatete niwe yadushiraga umupira hasi cyangwa ku mutwe arabizi urumva ko twari tuzi buri muntu umupira ugeze ku ruhande ninde wawumuha urumva ko ibyo kumenya imbaraga z'umuntu ku giti cye n'izikipe
benshi bajye bazimya n'iki cyadufasha ko cy'umuntu yavuga ko generation ikipe yanyu nkuko yavuze ari ababekire bato Olivier ndetse n'abandi bari bato ariko abandi mwari ekipe imwe yari maze no gukina Sekafa ikintu n'ikintu niko nabyita muri Rwanda ntabwo ngo yindi ekipe yindi yasaga nkaho mukomeje kurekane kwe utangiye ahandi gwazaga amazi n'amashyimo nka basi babudu bavuye muri za Kiyovu no bakibi ibintu none umuhita mutangira kubaka reka ekipe igendo no gukora ya myaka ibiri ahanga kugera ku kugera muri kimwe cy'akabiri cya mugasinzwa na Julius Berger mwabonaga nkaye mufite ekipe isa nkaye imaze no gukora ku buryo umuntu utangiye gutekereza no kuba mwahajya mu maso mashya menshi yego kuko urebye dukina na Julius Berger nibaza ko nabo bari bafite ni ekipe nayo ko mfite experience urazo umuntu adutsinze yaturangije ni yakini ni umukinnyi muzimubi nawe yarangije kare yo hanze aje gukina iwabo yadutsinze ibitego ariko ni umukinnyi yafashe iyo ekipe ariko urebye mu mikinire ukuntu twari tumeze wabona ko dushobora kuyitsinda ariko bo baturushije experience natwe muri APR ukuntu icyo gihe iyo periode kuva muri bibiri kenshi twarebaga abakinnyi bakomeye nka batatu aho tubona ko dushobora kongera imbaraga tukabazana abo niho babasi bo bazaga ba Freddy Ntare tubavana muri Mukura umukinnyi wose twabona ko afite talent ubona ko yadufasha kuko urebye nk'uwagati nige nakinaga sibo bamuzanye afite polyvalence sibo yakinaga hagati yakina ku mpande Freddy yakinaga hagati kenshi twashaka kuramforsa hagati kuko urebye imyaka ukuntu twari tumeze hari bakeneye ko twakongereramo imbaraga ku buryo ikipe yakomeza ikomera igenda ku rwego rundi ruri hejuru kuko utibagiwe ko hariho n'abandi b'abanyamahanga ba Maya yakinaga hagati barabakinnyi beza niko twari dufite ukuntu buri mwaka twongeraga aho tubona ko dukeneye kongera imbaraga reka twinjire rero muri wa mwaka w'ibihumbi bibiri na kane bibiri na kane ya APR twatangiye tuvuga ngo ese byasabye iki kugira ngo APR atsindire mu gihugu cya Zamalek ize i Kigali isezerere ikipe ya Zamalek amwe mu mateka n'uyu munsi akigarukwaho icyo gihe noneho twe tuvuye kuri CAF Winners Cup binjira muri CAF Champions League mu ijonjora ry'ibanze ikipe yavagaho hagiye CAF Confederation Cup yego icyo gihe mwahereye mu ijonjora ry'ibanze ari naho twavugaga mwaje gutsinda navuga ngo munasuzuguye ekipe ya Anseba yo mu gihugu cya Eritrea uyu mukino ubanza ekipe umukino ubanza no kwishyura ikipe ya APR yatsinze ikipe ya Anseba ibitego 11 ku bitego bitatu munyemerere tubanze duhere ku murongo wa telefone kuko twagize amahirwe ndanda yagarutse ndanda twongeye kukwakira amakuru narimenye ngo umuyobozi wa ekipe yaraguhamagaye niyo mpamvu twakubuze impamvu mpisemo ko rero duheraho ni uko umukino nyirizina wa Zamalek mwisezerera ntabwo wawukinnye bitewe n'ikarita itukura haje kubona ku mukino wa Anseba umukino mutsinze ibitego 11 gute koko umuzamu aza kubonamo ikarita y'umutuku nakubwiraga nti biragoye ko umuntu yakumva uburyo umuntu ari mu izamu wari umuzamu icyo gihe Anseba ni ekipe arongeye aragiye nagira ngo atubwire kuko birindwi kuri ku busa ikipe ya Anseba yatsindiwe hano i Kigali kuko umukino ubanza n'ibyarabye byabaye ibitego 4 ku busa natwareba gato kuri uwo mukino kuko navuga ko inyuma yo gutsinda IS Kenya muri Congo ibitego 8 ku busa uyu niwo mukino wundi wabonetsemo ibitego byinshi ikipe yo mu Rwanda itsinda ibitego 7 ku busa we natwareba gato nidukundira kuri uwo mukino aho navuga ngo harimo spectacle y'abakinnyi b'abakinnyi batangiye coach yavuga ko bari abana barimo ba coach abarimo nka ba Jimmy Mulisa ba Olivier Karekezi wari umwanya wo gukora kuko muri uno mukino bose navuga ko bagize umwanya wo kuba bakayandikishamo izina uyu ni umukino wa Yinsa twareba badufereye tukareba ku mukino wa Anseba ibitego birindwi ku busa ni Kigali kuko niho urugendo rwatangiye mu by'ukuri bwo kwerekeza aho bazagira bakanasezera ikipe ya Zamalek reka tujye aho ngaho kuko nari mpisemo ko dutangirana na Ndanda tubwire
ikarita yibonye ate ndi kubona ikoranabuhanga ritari kudukundira ntago wakwimvisha uburyo umukinyi umukino woroshye mutsinze mu bitego 11 ku bitego 3 wa muzamu ntekereza ko mwari mwizeye ku mukino mujye guhuramo n'umwarabu akabona ikarita y'umutuku ntaze ku mukino yo nuko ntibuka ukuntu yayibonye ariko buriya carton rouge yabaho ni detail ntoya tu na concentration hari igihe biza mu maranga mutima basha gukora ikintu wo wumva ko wishimye ariko kibangamiye undi bakagwa carton rouge nibaza ko ndanda kandi cyo muzi yo numu goalkeeper afite discipline yitonda iki ariko bya bibaho bya byapanze ari umunyakenya w'umutoza ni bavuga ngo buriya mupira w'amaguru muzajye mwakira ukuntu bije ugahita ushewa akadomo kavuga byajyanditse aya masaha uwo munota ko dutsindwa birarangiye tegura ibindi kuko nawe ntibyumvikana ukuntu waba watsinze ibitego bitandatu ukabona carton rouge urumva ko byose birashoboka ni ikosa ukora kano gato bagahita bagwa carton ya uyu ni umukino wa Anseba rero amakosa menshi akaba ngaha ari igitego ikipe ya Anseba aje kubona hakiri kare gitsinzwe umunyezamu Ndanda icyo gihe abari kuri stade nabo ubundi bongeye gutunga kuko mu myaka ibiri ishize ikipe ya Inse imaze kubatsinda igitego gusa navuga ngo ni igitego cyari cyiza kuko nta kanyafu keza kuko nyuma y'angaha icyakurikiye n'umupira wavuye kuri Gonzaga uhabwa Jean Paul aza guhereza Karekezi Olivier atsinda igitego cya mbere kuri Extre DP none no buryo yaramenyeremo Karekezi gutsinda nyuma yaho Miriam Sanaje gutsinda igitego cya kahawe na Sibabudu turi kumwe Mako yaje gutsinda igitego ku minota 44 mujya kuruka Karekezi atsinda igitego cya kane ibitego bine ku busa bagarutse Nsenyuva Jean Paul aje gutsinda igitego kiza ku mupira muremure yatereye kure tumi muri sa umupira Jean Paul atsinda igitego cya gatanu Eme Ndizenda ndabaraza kwibona mu kanya ugabonaga ya karita y'umutuku kuko ikipe yamaze kubona iki gihe ibitego bitanu nyuma yaho ariko Jean Paul yaje kuhita ajya mu izamu abari yambara abantu baza kumva kuko yagize amahirwe Jean Paul kuhita yambara umupira w'icyatsi wa Ndanda agumana ikabutura y'umweru nyuma yaho rero agashingwa cumi itego cya karindwi cyaje gutsindwa n'umunyakenya Mike Sirengo APR FC hano yongeye kwerekana ibitego navuga ngo muri preliminary round cyangwa se mu mikino y'ijonjora yari imaze gutsindamo ibitego ubwo ni ibitego 15 ku gitego kimwe Marseille tubwire ekipe ya APR kujisho ry'umunyamakuru iki gihe umenyano n'umwe arimo maze kwizera APR ishobora kuza gukomeza ibitego 11 basezereye Anseba bagiye guhura na ekipe mu gihugu cya Misiri n'ubundi yandi bigeze guhura 2022 mwabonaga bishoboka ko baza gutsinda iyi ekipe bakanayisezera Zamalek reka wenda mbanze mpere kuri kiriya urimo kwibaza kuri Ndanda yego Ndanda kuba muzi mwibuke ko yari umunyezamu w'umuhanga ariko ugira ishyaka mu kibuga kandi murabizi neza ko burya bakubwira ko umudefanseri n'umunyezamu nibo baba bametiriza ikibuga nibo baba bareba uhagaze neza nibo baba bareba n'uhagaze nabi kubona ikarita itukura jyewe nibwira ko si gitangaza cyane kuri we kuko ashobora byonyine ashobora no kuzarebe ukuntu abanyezamu birukanka n'abadefanseri muzareba uburyo ashobora kuva mu izamu ryakirukankana umuntu uri ku murongo hagati ni ukuvuga ngo aba abonye ahari igitego giturutse hari umunyezamu warangije kariyeri wigeze kumbwira ngo bigeze ku gicyango ubu batsinda ibite espoir ibitego bitandanda murayibonye koko hariya nkariya ho yamukubise ntabwo kandi ngombwa cyane ntabwo urabona ko yamukubise Jean Paul Tambara umwenda w'abazamu Jean Paul we ngira ngo yanabikoze harimo no n'akaruhu kugira ngo biburwenye nyine mbuka ko twanabisetse ajya guhindura twibaza tuti aravamo byibuze afashe n'umupira n'umwe ariko nta yindi shusho yari ihari kuki nta cyizere mwarimo umufitiye kuko twari dusanzwe tuzi ko ari umukinnyi w'hagati ariko burya abakinnyi baba baziranye bavuze bati nicyo kintu nkundira football ni ukuvuga ngo baba bazi ngo niharamuka abakinnyi iki udore ujya kuduhagarara n'uyu munsi wa mugani nka guciye mu ijambo coach n'umukinnyi mwagiraga icyizere mu myitozo wenda yakoraga imyitozo mukora ko yashoboza mu kuba kujya mu izamu yabaye hari igihe imbere yo gukora imyitozo abakinnyi baza mbere iyo kwantura mitangira aba umukinnyi w'imbere agafata amaga akingiramo mugatangira kumutera za penalty niho bo bahita badekuvura ubona yantisipa afite kantu si ugakeya niyo bahita bashira no kuvuga ikarita bayihaye Ndanda mwese amaso muri mwe bazi ko yajya bikora mu entraînement bajya babikora Marcel kandi iriya kipe ya Peri mona nibuke ko
yabanaga cyane ukwayo kuruta uko yabana muri lokale kuruta uko yabana abenshi bari batuye bari bakira abaserivateri batuye za Nyamirambo ugasanga inshuro nyinshi niba hari unugize anniversaire bose bariyo ubwo bari bafite bari batanye no kugira abakiriye bari bafite n'abanyamahanga noneho nabo bakiriye bitwa ko arabene igihugu baje bakaza aje kuhangana aje guhanganira umwanya ukinamo n'umunyamahanga ejo burushaka kuzisubirira iwabo ugasanga nicyo kintu APR yari ikipe irekire bune niko umuntu yavuga y'icyo gihe nacyo mbona gye yarushaga ndi makipe binatuma inanazamuka muri aka karere bigeza naho za Tanzania ziza yanga zitinya za Simba zikayitinya noneho byakubitiraho na ya bus yari ifite dore ngo muri Sekafa abantu bakaza bagahurura bakaza kureba bus kuruta uko batekerezaga match ngira ngo byo nyine ubwabyo ugakubitaho na za nyigisho abayobozi bayo bayihaga nabo bakinye abakuru barimo ba Eric barimo abo ngabo bakigisha ababasazemo batoya ba Domingo bakababwira bati umva mubimenye ko yakwigendera Domingo ngira ngo Eric aramuzi wewe mushobora kuba mutamuzi ariko bakababwira bati mumenye ko muri umuntu wese uje muri APR ntabwo gutsindwa bibamo nunatsindwa uratanga ibisobanuro nuko nguko nicyo kintu bari baramije kizere nabo bwabo bakishakamo akantu ko guhorana ubwabo guhorana kwabo uvuga ngo niba bagiye kunywa soda nta ujya kwisangiza barahamagara n'abahurire ahantu hanaha mu biryogo niba ari twatunyama duto urabizi ko abakeneye badukunda umwe yaryaho kamwe undi akaryaho kandi bigatuma bira bintu nabonye narabikundaga cyane birema babakinnyi ubucuti ku buryo no mu kibuga niyo bigeze mu gasanga bwa bucuti bugaragariye mu kibuga ntihabeho kwikunda ntihabeho nayo maruje yanaboneka ugasanga ni kwa kundi kwishaka nta ni ruzi mubwiririye ntaga ari kandi titukura yagambiriye nkahariya ukabona iyo ruje tugize namahirwe nyirubwite yagarutse ku murongo wa telefone mendizeye ndanda twibazaga ku ikarita y'umutuku ikipe mwari mumaze kuyitsinda no mu kibuga burya nubwo ari babanje igitega ariko umuntu ujya kumutsinda ibitego kimwe bibiri bitatu ari kumurusha iriya karita y'umutuku ikosa byagenze bite umukinnyi yaragututse byaturutse kuki kugira ngo ukore ikosa nka ririya mu by'ukuri ntabwo nibuka neza twashyize n'imyaka myinshi ariko nibuka ko iyo karita iyo betikadi bayimaye mu minota ya nyuma yari umusirikare aje gutsinda so ngira amahirwe umupira ntiyabasha kuwutsinda sinzi ijambo yambwiye mukora ku maso namukubise ikofi ndabyibuka ariko ntabigambiriye nari ngiye kumusunika nyine umusifuzi ahita araza nyine ama red card ambwira ati wakoze ubigambiriye ndabyuka naramusunitse nibyo nibuka icyo gihe ko yari anyegereye nizo amagambo yavuze ashaka ku yari ameze nk'umuntu uje kurwana nanjye mpita ndamusunika umaze guhabwa ikarita y'umutuku icyiciro gikurikiyeho sinzi nimba wenda wari wabimenye ko mugomba guhura na ekipe ya Zamalek ekipe yo muri Abarabu icyo gihe namwe ma ekipe mwatinyaga wenda waranatekereza guti nanjye ngiye gukora amateka guhura na ekipe nk'iyi ngiyi umenya nubwo hawe ikarita y'umutuku byarakubabaje umaze gusohoka mu kibuga kuko wahise utekereza ko utazakina umukino wa Zamalek ya nyine byarambabaje kuko numvaga ko nzakina umukino utaha wa Zamalek ko ndabyibuka mbere yaho ikipe ya Zamalek igeze kudutsinda ibitego bitandatu yego numva kuri njye navugaga nti umukino tuzakina na Zamalek ubutaha ni nka revenge ariko amahirwe make ntabwo nabashije kukibura ya mukino kubera iyo red card so byarambabaje navuga ngo ni generasiyo ya APR imaze nk'imyaka nk'ibiri yubakwa twabonye abakinnyi bakuze barimo nka ba Eric Nshimiyimana harimo abandi bakinnyi navuga ngo bakiri batoya n'abari baje bashya nka ba Sibawudur iya APR yanyu yari ikomeye ni iki cyo gikomeje kurusha izindi zabanje wenda
Ikipe ya APR itsinda ikipe itsindirwa na Zamalek mu rugo mu gihugu cya Misiri ibitego bitatu ku bitego bibiri mbere yuko baza gukina umukino wo kwishyura ahangano n'umwe ari mugeze muri round ya mbere wari umutoza mukuru ubwo icyo gihe deja Eric Nshimiyimana amaze kugeramo nk'umutoza wungirije nyuma yaho umaze guhagarika kariyeri yo gukina umupira umwaka wabanjeho Jamari Ntagwabiramo amaze gutsindwa ibitego bitatu kuri bibiri yagize icyo atangaza mbere yuko bagaruka I Kigali kwitegura umukino wo kwishyura Ici le Rwanda, on était bien déterminé avec mes joueurs, on était bien déterminé pour aborder ce match. Et c'est pour vous-même, vous l'avez reçu, comment nous avons eu même, comment a été le résultat. Ce que je vais vous dire, et je vais féliciter mes joueurs parce qu'ils ont bien suivi mes consignes. Vous savez, les gens croyaient, c'est ça, c'est la réalité. Quand vient le Rwanda, tout est négo. Gudukina neza uriya mukino muribona uko umukino wagenze abakinnyi bakurikije ibyo nababwiye ubundi twakinaga n'abarabu bakatunyagira nabwiye abakinnyi ngo biregeze ko bihagarara tugatsinda ikipe yo mu barabu kuba dutsinzwe bitatu kuri bibiri hariya nabwiye ko tugomba gusezerera iriya kipe nababwira ko umukino wo kwishyuraho uzaba ari umuriro On vient de faire parce que avec 3D là-bas, je crois que chez nous, on peut éliminer cette équipe. Ici, il faut chercher un tout petit but pour éliminer cette équipe. Mais ce que je vais vous dire, c'était un match très difficile pour nous et même le match des tours, je croyais que ça sera un match vraiment très très chaud. Ibi ni byatangarije itangazamakuru yari umutoza mukuru kuri wowe mwebwe nk'abatoza nka staff. Kuko staff yanyu tubwira abantu ko aririmo na numutoza Toma Higiro yari umutoza abazamu nk'abatoza n'iki kintu mwaganiraga mugiye gukora I Kigali iyi kipe 2022 yarabakubise irabasezere ibatsindiye mu rwo bitatu bibiri ariko birashoboka cyane kuko bimwe tuvuga ngo igitego cyo hanze kirakonta mugeze I Kigali mwitegura muri no mu nzira mugaruka ugenda baranadufasha baranatwereka ariko navuga mu kino mu misi navuga kwanza mu misi ukuntu mu kino rwese yatunawureba nawe ya mu minsi nibuka nige nagiye muri pre-match meeting babadusuzuguye babagifite imyumvire hari ikindi kintu cya bafite na rezo kubiri na bari barabatsinze hari ikintu cya nakubwiye ko cyadutangaje cyane n'icyo bigaragaza ko bari badusuzuguye twagiye muri meeting dusanga mayo dufite igiye gusa niyabo kandi nitwe tugomba guhindura Bazi kera ntabwo twantisipaga tujyane wundi mwenda uri ufite indi ibara ahita tubwira ngo ne vous en faites pas ngo turabahe nayo mukinisha mwakinisha umwenda wenda gusa twa twakinisha mayo ya bleu blanc ya non sport twene de gute turavuga yo ni shock ya didas kandi shaka ndabya ni murangiza bagiye muri mezo yabo barazizana nige nazagiye kuzakira ubona ko bo bashaka ko dukina bibonera amanota badutsinde ubundi bazaze batuvanemo ariko nuko suko byayimeze ko twe twari tuzi ko adverse tugiye gukina nkuko nyakugenda bivuze twari tuzi twaramurespektaga twaramuba tuzi ko akomeye kandi icyo gihe bari bakomeye kweri bameze neza tuvuga reka twebye tugende twitegure uko ikindi cyadufashije nuko twari dutangiye kumenya ukuntu abarabu bakina gufunga ku mpande twari dufite umuntu yihuta sirengo sinzi ko hari umuntu yihuta nka we nari maze kubona ubundi twakoraga block riba kona nicyo cyatwicyaga zira periode za mbere ubatuza twari dufite ibintu bya tactique ntabwo yabitangiye kuba ubundi twaraparikaga
kwa hivyo tangia kuhu nani yes. Guparika tukishaba kinyivari mwibro tukwabuni mpira tukashimbire kwa sirengu vya watungi ni tukwa tangia kuwa tinde gitego dutindani cha kabiri boba tuzgomboye mukice cha kabiri bitego bibiri bitatu bibiri ariko nabyibona ko ni ikintu gitego cya mbere apeli yatsinze aba counter attack nziza gurekanya umupira boba barazaga bose kabisa batwataka twe tugakoreza counter niki nicyo twitwe twabashoje tugenda muri mita tubatsinze bitego bibiri kuri kimwe baraza muri deuxième mita na match wabona kukwera ari wabo ariko wabona ko bishoboka ko twese tugira icyizere ko ni wacu tugomba kubatsinda ya navuga ko we numukino ko coro ushingiye hagati cyane na mukayatoza kwa tugana na sibo sibaraje numwaka wa kabiri navuga ngo muri APR avuye muri Kiyovu Sport kuko we numukayatoza kwa twumva nyakwigena Jamain ntabwo aratubwira tactique cyangwa se cyatunye niburamo mudatindwa byinshi hariya ni igitego cya Jimmy Gatete cy'ambere kimaze kuboneka hagati ya APR ha hashingiye kuki mwakinaga mute bagenzi babasha kubakorodona gute ya urazi buriya ufite nka Jimmy Gatete ukaba ufite Sirengo ukaba ufite Olivier ça veut dire que Namiri Hassan ufite Sirengo afite speed ukaba ufite Miri Hassan afite speed ukaba ufite Gatete ashobora kugumana umupira na Olivier agushobora kugumana umupira uri mu mediateur birakorohera cyane kuko buriya mu gukina mu mikinire abariho ama individu abakenewe cyane ufite abantu umwe agumana umupira unde ushobora kumwitiza muri space uwo umuntu ukina hagati ufite option zose zigufasha urumva ko Jimmy yarameze hariya kuri surface umupira wose ntabwo arashobora kuwutera direct arashobora kugukenga ufite Sirengo iyo musubiye inyuma cyane uhita ushyira muri space akabirukansa ça veut dire que twa dufite za automatisme na za ukuntu duherekana umupira uva kuri defense ujya hagati hagati ujya imbere ubona ko biri ku rwego rwo hejuru biri ku rwego umupira uri urate mbese umupira wa football moderne ushaka urumva ko byaradufashaga ku buryo na niyo parcours yari nziza cyane ubona ko ape iri ku rwego rushimishije kubera nk'uko wabivuze abo hagati bose babizi ba Manfred Manfred nawe yari umukinnyi muri organisation kuko ubuntu umukinnyi akina hagati profil baba bashaka umuntu ari lent atihuta wa wundi mucyagiye muri pression agomba gutuzisha umupira Manfred yarabikoraga iyo ni qualité nk'ya Busquets urumva ko niyo mpamvu ujye ubona abantu benshi bakina baba bafite qualité bakina hagati kuri gatandatu baba bagomba kuba bafite ku kantu karantere kukabafasha urumva ko APR yari yujuje abantu bose kuri defense ugasanga Didier arahari afite byose azi gukinisha umutwe azi gutera tackle azi byose ku buryo wasanga ko ari APR ifite ama element muri effectif yawo nta muntu numwe aburamo kandi n'abari kuri ban uje usanga ko ashobora gukora nyibindi ugasanga nko kumande na Ganda Janvier arakina football moderne arazamuka akagaruka hari igihe twakinishaga Odochi akina football yo kuzamuka agaruka umva ko natwe twa tugiye muri ya systeme y'abarabu kuntu badutsindaga nabo natwe dufite izo elements zikomba gukora ibyo bintu Sibo ugeze mu ikipe ya APRFC navuga ngo numwaka wa kabiri uvuye mu ikipe ya Kiyovu Sport umwaka wa mbere bibaye byiza mugeze mu kimwe cya kabiri na Julius Berge irabasezereye umwaka wa kabiri wawe ugeze mu Misiri mutsinze ibitego bitatu kuri bibiri Mediane ya APRFC kuko mukayatoza kumva umutoza Jamari ntagwabira yitsa cyane kuri Mediane yavuga ko ari imwe mu yamufashije iyi APRFC y'icyo gihe ni iyihe souvenir igiye mu mikinire yayo bo urebye ngarutse kuri iyo match yabere ku City ikintu nge navuga kombiye nuko uko coach Eric yabigarutseho abatoza bari batangiye kuba ikintu gikomeye donc kwa tactique kuko iyo urebye usanga kuri iki ahanini cyadufashe ya abakinnyi twari kandi dufite ikipe nziza tukuye muri parcours nziza ngira ngo umwaka wagize parcours nziza kugira ngo habaye ikintu cya consistance gituma abantu bose bumva ko bamaze kumenyera ama competition
wese yumva ari tayari kuko yavana ikipe yose. Urebye rero ikintu cya tactique kibuna nagarukaho cyane na pesikaho cyane kuko nicyo kintu urebye amenshi cyane cyane amakipe y'abaragu yagitsindisha amakipe yacu ko wasangaga nk'iyo twageraga mu kibuga byabaga ari nka participation ugasanga abantu barashaka kina ariko batitaye ikintu kitwa tactique ugasanga ariko unasa naho atagamije gutsinda hari haramaze kuba ikintu kimeze nka meet y'uko abarabu bagomba igihe cyose kuri iyo rero kino abatoza bakoze kuko bagerageje kurampa bo gufata initiative yo kuko bashe kuranforsa ku mpande nk'uko yagutse kuranforsa hagati ubundi twari dufite umusore w'umunyakenya bitatu yirukankaga cyane iyo takitike rero yadufashije kuko twagerageje gukoresha ni kontra atake abarabu uko baje tukagerageza gufunga hagati batakaje twaba turi gukira tugerageza gukina dukoresheje le kontra atake ibyo ngira ngo byarabakoye cyane twarabiruka turabana nubwo banadutsinze we kuri bintu ariko iyo sisiteme yarabananije arananiwe yonekereza ko kugeza kuri uyu munsi nabo wabashije gukina bo ntabwo yigeze wibagirwa kungarutse rero ku ngufu zacu hagati icyo navuga ni uko abakinnyi beza twari dufite abakinnyi beza kandi zose abakinnyi ubona basobanukiwe ambisiyo twari tugeze ku rwego abantu badakina ahubwo twari tugeze yumva ko mu bitekerezo byacu behavior zacu twumvaga ko tugeze tugomba gutsinda kwabo wese wasanga atanga imbaraga ze twari dufite abakinnyi ari fort technique birukanka ufite sire imbere jimiga ye tukagira twari dufite abakinnyi beza benshi ntabwo twagerageje gukoresha ibyo twari byose byo gutsinda uwo mukino umutoza wari umutoza mukuru kuri Nshimiyimana Eric ni Ntagwabira nyakwigendera Ntagwabira Jean Marie asobanura nk'ibyo n'ubundi coach Dick na Sibo bari bari kugarukaho bimwe mu ntwaro zabafashaga mu buryo yateguraga umukino mu buryo buri tactique technique. Quand on était en Égypte, le système que j'ai appris, c'était 4-5-2. Mais on joue à des contre-attaques. Turi mu Misiri uburyo twakoresheje ni 4-5-2 ariko tugakoresha cyane imipira batakaje tugahagarara neza kuko murabizi ko baro bakina nk'abanyaburayi hagati rero twabonaga umupira tukeza dusatira niyo mpamvu twabonye ibitego bibiri kandi twahushije na byinshi kubera ubwo buryo twakinnyemo hariya quand on attrape le ballon on fait directement les contre-attaques c'est pourquoi on a même réalisé à avoir des buts et on a même raté beaucoup de buts sur ce système qu'on a joué là-bas. Et en réalité, ce que je vais vous dire, vous savez, la PER, c'est une équipe, aujourd'hui, c'est une équipe qui est supérieure en Afrique. Et il est vraiment, ils ont fait beaucoup de choses. Mukuri, icyo ngiye kubabwira, ni uko PER ari ikipe ikomeye muri Afurika. Bakoze ibintu byinshi. Muri uku mwaka ushize twageze muri 1/2. Twasezerera amakipe menshi nka Santi Kotoko na Etoile du Congo.
twatsinze hano ikipe yo muri Nigeria. Ntekereza ko duhanze amaso amashamo ya Afrika, kuko ho iyo mutsinzwe murasezererwa, ariko muri championnat n'imikino myinshi nta kibazo kuri njye. Igituraje ishinga ni imikino nyafurika no kwitegura neza sekafu, aho wenda rimwe apele zatwara icyo gikombe. Pour le championnat local je crois qu'il y a beaucoup de matchs, ça il n'y a pas de problème pour moi. Et le premier problème que nous en avons, c'est la Ligue africaine. Et après aussi, on va préparer aussi la CECAFA. Et pour une fois au moins, la paix va remporter cette coupe. Et Pierre Kigali, isezerera ikipe ya Zamalek, yitsinze ibitego 4 ku gitego kimwe. Mwamaze kudusobanurira uburyo mwakinaga ibiki byose, ariko nirihe banga ryinshi nyuma ya APR yasezereza Zamalek ikigali ikanayitsinda ibitego 4 ku gitego kimwe. Ya ni ntabwo avuga ko ari Zamalek mbere yari ekipe ikomeye cyane. Nuvuye ngo ibyo bitego 4 twabibonye gutya ari kado, twinjiye mu kibuga sinzi ni baduteye igitego, nibo batangiye kuduteye igitego. Stade yose iti konja pe. Ariko urazi kudacika intege, twese tukigombora. Kandi ikindi cyadufashije cyane ni imvura yari yaguye nyinshi, hari yaguye imvura nyinshi, hari ubu ikibuga ntabwo cyari cyiza. Ariko nabo mu byo bakoraga nabo bari baje ubona ko nabo bashaka kutureka, bavuga ku Jeremati okazi waza kubona ko bari bagifite avantage. Ariko nk'uko nakubwiye, ufite Sirengo, ufite Jimmy Gatete, Olivier n'abakinnyi, sinkubeshe ari hasi ari hejuru ku mitwe, ntabwo washobora kurangiza match batakubonye mu gitego. Tubatsinze igitego tukongera cya kabiri, nabo bahise babona ko bidashobora ko bashobora kudutsinda, niho twahise tubateramo tubatsinda ibitego 4. Urumva ko byari amateka no ku bakinnyi bari motivation yavuye mu iwabo muri Zamalek, dukina nabo 3D tubona ko bishoboka. N'ekipe ukuntu yari imeze, urumva ko yari periode nziza kuri ya pere yo gukora amateka. Ariko ngo mwarateguye hategurwa n'uwanze y'ikibuga na dawa ngo yavuze ngo reka mbafashe aho ngaho. Marise dawa yari irimo hari ikintu cyangwa confidence twebwe hari ikintu twebwe muri media twari dutangiye kwita Jean Marie kuvuga ngo ni umutoza w'insinzi y'ibitego, ibitego bitsindwa imvura yaguye, kuko nk'icyo gihe bayitsinda imvura yaherikano mbugira ngo ni imikino zakano. Noneho tukavuga tuti nyamara iyi imvura ishobora kuza kubyara akantu kuva ari kuri ari Jean Marie. Noneho urumva abafana bo ntibiba bivugwa hanze y'ikibuga, ariko noneho natwe mukogeza urumva komantateri ashyiramo ibintu byinshi cyane by'ibirungo. Ariko noneho si ubwa mbere byari bibaye ko Jean Marie atsinda ibitego byinshi, twari twaramwise ngo ni umutoza w'ibitego w'imvura y'ibitego, nibyo ko atsinda ibitego byinshi imvura ikanagwa. Noneho ofete ni ibyo byatangiye kuva muri 1996 dukina na za AS Bantu, kuko ape urebye tayi yacu ni ibintu biza twavuga nk'umugisha byamaze kutwinjiramo. Kuko urareba kiriya kirere cya Nyamirambo kuri Stade Regional, muzabirebe hari igihe nta match yari, hari igihe imvura igwa hariya kuri kariya. Sa kubera twatsinze umukino wari dukomeye cyane, twese tushyiramo iyo imvura iguye tugomba gutsinda. Urumva ko ni ikintu, hari ikintu umuntu yiremamo kikamutera imbaraga, ku buryo twabonaga imvura aterera atsinda. Urumva ariko ntabwo ari ukuvuga ko ngo ari gutegura gutyo. Kandi urebye igihe twakiniraga muri za periode, izo matchi zabaga yari mu kwezi kwa kane, nibeshe neza kwa kane kwa gatatu ni igihe cy'imvura nyinshi, no kwa kabiri urumva ko natwe twese twiremo ko nitubona imvura turatsinze, tugomba gutsinda. Ariko ntabwo ari ngo gutegura ibyo, ntitujya tubura imvura, twajya tuyigwisha no mu kwa karindwi ku munani. Nyuma yo gusezerera ikipe ya Zamalek kwitegura ne kuri kimwe, ikipe ya APR yaje gusezererwa n'ikipe ya ya Afrika Sports yo muri Cote d'Ivoire, nyuma y'itego kimwe kuri kimwe buri umwe yatsindiye mu rugo, ariko bigiye muri penalty. Afrika Sports ni eshatu mwe mwinjizimo. Ya match arandakaje cyane ku buryo sinjya nyibagirwa. Iyo match ya Afrika Sports icya mbere ntavuga ko natwe twarirangayo, kuko ari umuyobozi wa Afrika Sports yambwiye ngo tubatsinze tutabarushe, ariko ntabwo muzi gutegura match. Mu Rwanda iwacu twabonye plus de
Jimmy acenga abantu bamutega ariko ngo nabwo twategeye neza ngo arbitre yari nkaho bo bakiniraga iwabo urumva twarabarushije cyane ku buryo bo banadutsinda iwabo tukoko twabatuvanye mu mapenalty baravuze yabana muduhaye kato ni mwayiteguye neza nibuka iwabo Gatete yacenze na goalkeeper hagati mu izamu gutse ategereza kuko akundi kwirarira ati yakunda aze mu wanyuma za akivanamo narasimbutse nkubita umutwe yasi ndavuga uwo mwana ari mu kikwere tujye kujya mu matsinda urumva ko yari matsi natwe kubera kuvanamo Zamalek tujye gura na Africa Sport ari mu bihe byiza tuyirusha natwe bakinyi barira ku buryo tujye ma penalty tuvuyemo na Jimmy Arara se penalty niyo sa twatangiye wo ikipe twarayisuzwe ariko ituvanyemo urumva ko umupira nuko nta mahirwe twari dufite ko ari umukino w'amateka nko mu masegonda make ko tugiye kugana ku musozo ni iki kintu mwaba abayobozi barabahe gutsinda Zamalek ya ofete hari prime baduhaga ikindi utsinze nka Zamalek sinibuka neza ariko abayobozi ba APR iyo bishimye bashimisha abakinnyi babo ariko icyangombwa ni iriya navuga ko iriya discipline umukinnyi iyo wumvise kuri umukinnyi wa APR kuko mwibuke nababwiye ko dutsindwa tugikina na Alali badutera ibitego bitandatu twagiye kuri hoteli batubwira nta amafaranga bayafite ntayo tubaha kandi nta nubwo byagiye hanze twe twumvise ko turi natwe tutakoze icyo tugo ntabwo tumerita ayo mafaranga twaraje icyo twakoze twese twitsinda iwacu kandi bikomeza kurumva ko iriya esprit ubuyobozi yo guhatanira gutsinda ni ikintu wubakamo cyane ku buryo ubu bifite niyo utsinzwe wumva ko naho watsindwa ariko wagaragaje ubushobozi ari igihe twatsindwaga cyane twakinye bakaza bakaduha prime bakavuga naho matsinze mu makinye mu wabonye ko muhagarara akantu ko kuvuga gusuzugura kutagira ubushake mu kibuga gutsindwa muri APR ni ikintu bakuremamo urumva ko twebwe mu gutsinda twumva ko ari ibintu baduteguye kandi tubimerita ikiba gisigaye nuko badushimisha nabo kandi babazi ko ari inshingano zabo barabikoraga umva ko ni nacyo gifasha APR ku buryo ukomeza iba iri kuri top reka dusoreze ahangaha igihe ni umwanzi w'amahoro ariko reka tugushimire cyane Marcel Rutagarama umwe mu banyamakuru bogeje uriya mukino kuri kiriya kandi ukaba waduhaye umwanya wawe murakoze cyane hanyuma turagushimiye cyane coach Eric namwe murakoze cyane kuko n'igihe tuzongera gukenera ufite umwanya tuzakubona cyane ndari turagushimiye cyane Sibo Abdul we nanjye ndabashimiye cyeka tuzasuka wenda vuba cyane aragusuhuza cyane na coach kandi turagushimiye weekend nziza ya weekend nziza turashimiye cyane